JKTY TV, amahitamo meza. Ndagusuhuje cyane, nizere ko umeze neza aho waba uherereye hose. Iyi ni Jet KTTY TV, njyewe ni Jet. Nk'uko ubibona kuri title cyangwa se kuri thumbnail, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ni gute waforomata telefone ya gatushe utazi password yayo, ni gute wayiforomata ukoresheje kode ebyiri, ni gute waba waribagiwe password ukaba wayikuramo ukoresheje kode za USSD zimwe dukanda ngo akanyenyeri urwego n'iki n'iki. Ubu ngubu rero nibyo ngiye kuza nkubwira, ariko mbere yuko mbikubwira reka mbanze nshisheho agatangazo gatoya nanone. Muri iyi minsi yo gushaka amafaranga, niba ufite YouTube channel ukaba warabuze aho wagurira subscribe cyangwa se watch time zizewe zizatuma uba monetize mu gihe gitoya, wanyandikira kuri nimero iri muri description nkabigufashamo. Tugarukire rero kuri kode zacu, kode ebyiri za telefone ya gatushe. Abantu benshi bazi ko kode zikora ku ma smartphone gusa, ariko na hano kuri telefone ntoya za gatushe, zaba Tecno, zaba Airtel, twa dutelefone duto twose, izi kode zirakora. Ni kode ebyiri rero ziragufasha kuyiforomata, gukuramo password waba waribagiwe, zose zikabasha kuba zavamo. Ntagutindiye rero, reka mbanze nkugezeho kode ya mbere. Nufata telefone yawe ugakuramo PIN, urufunguzo, screen lock ya yo, ntabwo biba bisaba ngo ube utabizi, no gukanda kuri main menu hejuru, ugakanda no ku kanyenyeri, urufunguzo ruhita ruvamo. Ya urakanda rero akanyenyeri urwego zeru akanyenyeri urwego, ako kajya muri screen yawe birahita bivamo, yandikemo ngo "Do you want to clean all the text data?" Arakubwira ngo urashaka gusiba ibintu byose byaba biri muri telefone yawe. Rero urahita ukanda yes niba ushaka kuyiforomata. Niba nawe uri gusuzuma ko iyi kode yakora, urakanda kuri no kugira ngo data zawe ufitemo zitaza kuba zavamo. Kode yindi rero ni kode yoroshye cyane. Nkwibutsa kuba wakora subscribe niba warayikoze, kandi nabwo ni byiza cyane, ndagushimiye cyane. Nigeze kubona mbona channel yacu ikurikirwa n'abantu bari mu Rwanda, abari muri Amerika, muri United Kingdom, ndetse mu Burundi no muri Uganda. Niba unkurikiye ariho uri rwose, ndagusuhuje cyane, ndagusuhuje cyane. Kode ya kabiri, urakanda akanyenyeri 1 2 3 4 5 urwego, sorry, urakanda akanyenyeri urwego 1 2 3 4 5, ukande ku rwego. Ako kanya nabyo biravamo, hazemo ngo "Do you want to clean all the text data?" Nabwo barakubwira nka byindi bya mbere: ese urashaka kuvana ibintu byose byaba biri muri telefone yawe aka kanya? Ubwo rero niba uri kumva waba ubishaka urabisiba, niba utabishaka nanone nabwo urabireka. Nguko rero uko wakura password waba waribagiwe muri telefone yawe ya gatushe, ni uku nguku wayiforomata ya, ni uku nguku wayigira nshya. Ushobora kujya kuyigura ugahita ugaforomata, ugahita ukanda izi kode kugira ngo utangire ubuzima bushya kuri telefone yawe ntoya. Wakoze kubana nanjye rero. JKTY TV, amahitamo meza.